Ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Buri wese muri twe mu babashije kureba filime yitwa La Casa de Papel cyangwa se Money Heist, ibyo gutegereza ikindi gice gishya kino filime twakunze turi benshi, turabizi yuko byarangiranye n'itariki 3 z'ukwezi kwa 12. Ni umunsi rero tutazongera kubona na rimwe ukundi ikindi gice gishya kino filime, dore ko ibice bitanu byayo bya nyuma byari bisigaye aribwo byagiye hanze nyuma y'imyaka 4 yose kuva kuri season yayo ya mbere kugeza ku ya gatanu. La Casa de Papel ni filime yigaruriye imitima ya benshi ku isi bitewe n'igitekerezo cy'abajura bajujubije leta, hanyuma barangiza bagakundwa cyane n'abaturage bo muri Espagne. Ni filime kandi benshi banyuzwe n'uko yarangiye, dore ko nyuma y'ibice bitanu bya mbere by'igice cya nyuma cya gatanu, ibice birangira Tokyo amaze kwitaba Imana, abandi banatekereza yuko Profesa nawe ashobora kuzapfa mu bice bya nyuma. Abantu benshi bibazaga uburyo ino filime izarangira, nubwo koko hari abantu bapfuye kandi bari barakunzwe cyane, ariko bakaba bashimishijwe.